mukukimana abari hoze ko babyemera wowe ukabyemera n'ukubyemera nawe se kabyemera ati nari ndi muri stade anu ndabihanura mishake aya rabeshya abantu abishya aya ari kibyo ntaganije cyo n'ukubishya ntabwo ari byo ibyo bintu yabishye bikwirwa bagunganisha abantu imitwe babacanganya ngaho hari Retse tureke nibyo Rwanda ziko gitwaza afite ibintu yateguye reko afite amazi yerekwa ry'ikire kwa kuki Imana itageretse president Kagame ko ari yobora igihugu ikaryereka gitwaza Nose Imana itinya president gitwa Afrika oya nsubize icyo kintu kuki Imana irindira kunyura muri gitwaza imwereka ibyiza u Rwanda ruzagiraho n'icyo rugomba gukora gitwaza afite muri administrative structure cyangwa mu buryo Rwanda ruyobowemo gitwaza afite mu wihe mwanya insengero zakongera zigafungurwa cyangwa se zifungwe rwose n'izindi bakomeze n'izindi bazifunge banazisinye ku bwanjye ikaze mwese mudukurikiye ku Musare Live TV twizere ko mumeze neza twizere ko muri amahoro tumaze iminsi igera kuri 3-4 tudakora ibiganiro twari duhuzemo ukuntu ariko ubu ngubu tugarutse mu isura nshya kandi nziza hari amakuru menshi agenda avugwa muri iki gihugu cy'u Rwanda ariko reka tubanze tubahe ikaze bose badukurikiye bari mu Rwanda hanze y'u Rwanda umuntu wese ushobora kumva ururimi rw'ikinyarwanda cyangwa se ushobora kuba afite uburyo akora translation akumva ibyo tuvugira aha tumaye ikaze abantu bajya mu 19,000 hafi 300 bamaze kwiyabonesha ni benshi n'abagaciro nawe wumvise ikiganiro ukumva hari icyo wumvishemo kwiyabonesha ni byiza kugira ngo ujye ubona ibiganiro turi kure njye nitwa Gakwaye Zedi tugwaye ikaze hano n'amahoro wambaye neza pe wambaye made in Rwanda wambaye mu shati nziza ifite umugongo ibintu by'umuco wa Kinyarwanda amakuru y'iminsi haraciye nk'iminsi nk'amezi atandatu tutakubonana ku Musare kirekire umunsi turahira ibyo kuvugwa ni byinshi ariko birahari ariko turareba iby'ingenzi duhere kwizi ifungwa z'insengero buri muntu wajya kubivugaho comment mukuntu ariko mbere na mbere urabibona gute insengero kuba zarafunzwe na leta ntago ibara bikoze ntago bura leta ntago ari nka umuntu ku giti cye umunsi turivugira kuri wowe ariko tunasanisha n'ibintu yego ntago leta itekereza nk'umuntu ku giti cye ireba mu myaka 100 iri imbere ariko nta muntu ushobora gutekereza mu myaka 100 ku giti cye kuba yarakwiyeho insengero ukanazifunga n'izindi zizakomeza gukurikiraho hari icyiza iteganyiriza abanyarwanda ubu n'ubutaha abasenga sebo abasenga barabaho gute ariko gusenga ni indi leta ntabwo abujije abantu gusenga ariko mbese niba ahantu wasengeraga hafunze ubu barabaho gute ndetse leta niyishyiraho abantu basengera nese aho abantu bishyiriyeho ko bafunga ariko ntabwo leta ibuza abantu ntabwo bivuze ko leta ibuje abantu gusenga wasenze nawe uri ni wawe ntiwasengera leta ntabwo yigeze ibuza abantu gusenga ubanga icyo kintu tukigendanemo neza leta nta bantu yabujije gusenga ahantu se bafunze ubundi we kujyanye n'imyemerere wemera ko insengero zakongera zigafungurwa cyangwa se zifungwe rwose n'izindi bakomeze n'izindi bazifunge banazisinye ku bwanjye basenye insengero kuyihe fact impamvu bidashobora kumvikana kubera ubwoba twashyizwemo imyaka 1000 ubu twumva yuko nk'uko wabwira umunyarwanda wa kera ubu nka Rwabugiri avutse cyangwa Mutara wa gatatu azutse ukamubwira guca inka mabiri
yakumva uburemere yabifatamo ni nk'ubwo umuntu bafungiye urusengero yumva yuko ari sakirirego ariko mu by'ukuri turareba hari akantu ushyizemo ngo nibashaka banazisenye oya ntabwo nibashaka bazisenye igihugu kidasenga kivaho gute wa muntu ariko se igihugu kidasenga gusenga byakije igihugu mbwira ibihugu bitanu bikize ku isi tubona mu maraporo buri munsi cyangwa nayo ibyo tubona mu bitangazo mbwira ibihugu bitanu byakizwe n'amashengero mbwira iki kirakize kubera amasengero Amerika Amerika batijwe no gusenga kuko tubona ko bavuga ngo in God we trust mu mana no bizere reba kajagari ikintu bajagaraje hako barakize hako barakize ariko bakize se burase barakize siri mu bihugu bitanu se n'ese ko ari bakora urwo rutonde ariko niho bakora urwo rutonde kandi niba ibyo ni God we trust ariko natwe mu umuco wacu nyarwanda cyangwa wa kinyafurika twa dusanzwe uburyo twizeramo Imana biba byo kuraguza se ariko uko byayimeze kose n'ese ukumva ko kuraguza byaba byiza kurenza ibi ngibi dusenga a part of you ku ruhande rwawe ukumva ko biba byo kuraguza bya kera byaba ari byiza kurenga ibi ntabwo ushobora kuvuga ngo ibi ngibi nibyo byiza muri kiriya gihe byari byo ariko ubu si byo pe ubu ngubu ariko n'ese ntiyarimo bakibikoresha se simbizi babaye bahari ariko ni rwihishwa ariko ni rwihishwa gute se ariko hari ubwo bamaruwa hari ubuza se ni nk'uko leta ivuga iti nk'uko wahoze uvuga uti ngo leta yabujije abantu gusenga nari n'abandi bavuga nkawe ariko ntabwo ari byo rero ibyo kuvuga ngo basenye nibasenye insengero cyangwa ntibasenge kubaho kw'igihugu kubaho kw'abantu kurumbuka kw'abantu gukizwa kw'abantu abantu badasenga babibyigande no kubayobora byagorana ibyo ngibyo ntabwo ari byo ko gusenga ntabwo ari cyo ari njye mpa fact ebyiri zishobora gutuma uvuga ngo Afrika batewe kugira ngo duhore turi munsi twumve yuko ibutunzi tuzabusanga mu ijuru biragoye kuko umukire yakwinjira ngo mu ijisho ry'urushinge izo nyigisho zageze kinagazwa Ndaje zipinagaza Afrika. Izo ntuza rero zagiye zicabana. Ese ukaba utajya gukora ngo bizaza biturutse. Ndabeshya ko bitabaye atari ko Bibiliya siko ivuga. Biragoye ko umukire yakwinjira ubwami bw'ijuru. Biriya baba bavuga wenda n'ibirebire baba bashaka ni ubukire bundi baba bavuga ubukire bwo kumenya Yesu nibwo bukire bukomeye ubwo hani ubundi tureke niba ufite umurima we guhinga ubukire ni Yesu ngo yahinga akora kandi ijambo ry'Imana binavuga ngo udakora ntakarye ibyo nibyo leta idashaka kandi kwinyuramo kwa Bibiliya buri munsi mubeshyira ko ari ijambo ry'Imana turayibeshyira kwibeshya gute se ndashaka mpe fact imwe y'ukuntu tubeshyira Bibiliya ubanze unampe fact y'uburyo uvuze ngo insengero niyo bazisenye kubera iki ku buryo umuntu ashobora kuzana akavuga turiya mugabo cyo ko zari ibyo yavugaga by'ukuri nuko insengero ntacyo zatumariye insengero zatumariye iki ntacyo zatumariye hera ku mateka yacu mabi ejo bundi 95 Jenoside yakorewe Abatutsi abantu umubare munini ntiwaguye mu nsengero zose izo nsengero zatumara iki ariko hajeho n'ikintu cyo abantu nyuma ya Jenoside hajemo abantu bomotse imitima yomowe no gusenga haze zitwa za Afurika guruka ibyo ngibyo uburyo abantu bomotse imitima twakurikije umuco wa Kinyarwanda ese ni ari ugacaca yaturutse none si ibyo bitaramo biba ariko ari riri muri nibiri oya ni no kunga abanyarwanda si umuco wa Kinyarwanda ariko reka nkubaza wenda n'abantu bazatubwira ariko
ibintu bitamo bya Afrika guruka ibyo nibyo nifuza ko leta ikuraho igafunaga ibyo biterane tubikeneye nibyo gutinda haza abantu no kubizeza bitabaho ntaga ibyo kuri njye ahubwo riribu yakagiye yohereza abasuri n'inkumi musengero bo kumva ubutumwa bohereza babwira abantu niba byo kora bizeza abantu ngo bajye mu ijuru bwabyo n'ubwiswe ijuru riri hehe pasiteri urigisha abantu kujya mu ijuru wagiye urahaza ibyo ni izo n'inyigisho ziyo by'abantu zikwiriye guca rwose kwanza tuzayifasha kuko ubwo butumwa ntabwo tubukeneye ntacyo bwageza ku banyarwanda nta kwanza burarwanya imigambi myiza ya leta ifitiye abaturage niba leta ivuga ati 2025 leta buri munyarwanda azaba ari anywa amazi afite amazi meza afite amadolari nibura angana gutya izo ni projections nziza leta iteganya ubwo rero izi nsengero zo kutubwira ziba zigisha abantu atari ko ubwiza bw'ijuru iby'isi mu bireke biriya ubwiza buri mu ijuru nitugera mu ijuru tuzasanga imbuto Yesu yaduteganyirije izo ariko n'ubu sindakumva neza ntabwo tuzishaka n'ubu sindakumva neza ni ikintu wenda uravuga ngo insengero zaratubeshye nibazisenye situgishaka wenda uravuga kukubeye kubabeshye ariko wambwira nk'ikintu bakubeshye babande bambeshye insengero nonese nijye uba mu Rwanda njyenyine none se kwizera kwawe ni ukuri njyewe ndazi njyewe ntabwo nizira njyewe ntabwo wizera ndazi kumenya uzi iki uzi ko biriya batuzaniye byose ari ukutubishya amadini atubishya ibitabaho kujya mu ijuru se ndajya mu ijuru kujya kumara iki ndahara ndicisha inzara nkamara iminsi ntarya nkapfumagurika igifu ngo nzajye mu ijuru gukora iki imana ntabwo nigeze nyituma kugira ngo indebe nkuko muvuga ko ariyo yaturemye kwanza imana yaraturemye inaduhereza n'iki n'amazi hari ibintu bibiri ariko itonde ndagize iraturema ishyiraho ibyangombwa kugira ngo tubeho ntabwo twigeze tuyibisaba hari imana hari ubwo twigeze gusaba imana oxygen se mwuka duhumeka hari ubwo twayisabye ibiduhera ku buntu bwayo aha niba uranishije niba yaranabiduhaye ku buntu rero ntabwo ari ngombwa ko tuyisabye kujya mu ijuru niba ibona tubikwiriye izadutwarayo rero izo nyigisho rero leta ikwiriye kugena ibyo bintu abantu bigisha urabona kandi ikanagena n'iminsi abantu bazajya basenga ndifuza ko leta ishyiraho icyo kintu ibintu byo kwira mu rusengero ku wa mbere ku cyumweru ubundi nta wujya ku wa mbere kujya ku cyumweru ariko leta ishyiraho iminsi mbese igihugu urakibona gute cyabaho gute hatarimo insengero igihugu urakibona gute hatarimo insengero ndakibona ari igihugu cyiza cyane kuko naho zaturutse batangiye kuzisiga babonye ko ari ukubabeshya bategereje uwo Yesu baramubuze bigaragaza yuko rero natwe hano muri Afurika kumenya amakuru ntabwo bikiguranye ubu ngubu ushobora guhamagara umuntu uri muri Aziya akakubwira uko bimeze mu Bushinwa akakubwira uko bimeze uko kuri rero kwaraje natwe twakugezeho uko kuri twakugezeho ntabwo rero ibyo binyoma ntabwo dushobora gukomeza kubyemera wumva ikintu rero gihari ndabona uto u Rwanda rutagira isi ndabona ari u Rwanda rwiza rugendera ku muco wacu nyarwanda ariko uzi ko na leta y'u Rwanda igira igihe cyo gusengera igihugu ariko ntabwo bajya mu rusengero ariko bajya mu rusengero ndetse tureke n'iby'u Rwanda uzi ko Gitwaza afite ibintu yateguye yerekwa afite amazi iyerekwa ry'ikirekwa kuko Imana itaryeretse Perezida Kagame ko ari uyobora igihugu cy'u Rwanda ikaryereka Gitwaza mbese Imana itinya Perezida Gitwa Afurika guhuka nsubize icyo kintu
kuki Imana irindira kunyura muri gitwaza imwereka ibyiza u Rwanda ruzagiraho n'icyo rugomba gukora gitwaza afite muri administrative structure cyangwa mu buryo u Rwanda ruyobowemo gitwaza afite mu wihe mwanya ayobora zone tempo kandi niyaba zone tempo se na akagari n'umurenge abantu bayijya muziko baruta abajya nara GB gitwaza asobanuye iki mu nzego z'igihugu kuzubakitse uramuzi ariko hari umuyobozi w'umurenge utazi benshi iki kintu nta kintu umvamo ntabwo muzi ngiye muzizi none siretse nibyo ndadaye ubona nje ntago ndumva neza imyizerere yawe aho se nje na nje hari ibintu bibira boreka nere guca higeno hino hari imbaraga nziza nziza hari imbaraga uri mu ruwe ruhande ikomeze zikuro isengero ntabwo tuzikeneye kandi leta yabujije abantu gusenga ahuri mu byukora ahuri wawe munzu Imana iriyo nuko bibiliya bitubwira ko Imana iba hose aha utangiye kuzamo ndavuga ibyo bibi ariko ndavuga ibyo bibiliya zibabwira Imana iba hose icyari asugiye kuryama ntusenga ariko ibyo bibimbaza ngende turimo kuganiriza abantu igikwiriye ko ndi ubuzima bwanjye bwite ntawe bwafasha kuba ushobora kuzahinduka leta ikwiriye kudukiza zino sengero zibwira abantu kujya mu ijuru nta ijuru ntabwo riba ijuru ntabwo riba seriously ijuru ntago riba ijuru riba ibyiza bw'ubu twakorewe ibyiza bw'ubu riba ubundi rero nyakubahwa ZD hari ibintu bibiri bigomba kumenya kandi tubizanya nkuzanya no ko hari abantu benshi batekereza like you nkawe ubundi ijambo ry'Imana riravuga ngo urashyuha cyangwa se ukonje ubwo ni ukuvuga uraba umukristo cyangwa uba umupagani njye ndi umunyarwanda ariko niyo identite yanjye cyangwa nicyo kirango cyanjye ndi umunyarwanda ibindi ntabwo mbizi ntabwo binandiba nta nubwo bireba n'undi uwo ari we wese umunyarwanda ni umunyarwanda ntabwo ari umukirisitu ntabwo ari umuyisilamu ntabwo ari umuyahudi ntabwo ari umuki ntabwo ari umupurusi uri umunyarwanda ntabwo uri umukirisitu ntabwo uri ibiki uri umunyarwanda none se nk'iwe n'ikibazo runaka kugira ngo gikemuke uca mu zinzira iki kibazo nitsi ibintu ntabwo ushobora guhura niwe wenda ukavuga uti nkeneye kubaka inzu reka nsenga Imana mu mafaranga mfite nk'ubushobozi bwo kuyubaka inyongerere kubaka inzu se abasenga bo abazifite bose niko babanza kuzisengera oya ndavuga wenda gushaka abenshi barazisengera abandi bakazikora mu mbaraga ariko twebwe icyo tugamije kwigisha abantu hano bakurikiye TV yawe nuko abantu bagomba kumenya yuko abanyarwanda iyo uza bwonko twakorewe imyaka 100 iki nicyo gihe cyiza cyo kumenya ko twabishye iyo uza bwonko ryiza ariko iribi cyane se umuntu yakuza mu bwonko ahavanamo ibi bisa uzigize Imana weze dukabona ukoza mu mutwe akavanamo iyo myumvire akashyamo imyumvire yo kwizera Yesu ukajya umuramya ukagira igihe ukajya usenga ukiyiriza ukasaba Imana ubugingo ukayisaba umukire ukayisaba byose ukayiramya ukavuga uburyo yera ukavuga uburyo ikomeye ukafata igihe ukapfuka kuramya urumva gushengerera uzashengerera Imana nutayishengera cyangwa ngo uyiramye uzaramya Satani utabizi sinjye kubwiye niyo naba bikubwiye mu burakari cyangwa iki ariko nutaramya Imana uzaramya Satani amahitamo n'ayandi n'ayawe kandi nuramya Satani ushobora kuzabona ibintu byiza yagwaye ko nayo ishobora kubiguha ariko birangira nabi
nuramye imana nkusezeranyije kuzabona ibintu byiza kandi birangira neza nutagira kimuhitamo muri ibyo uzaba hagati nuba hagati uzabayo nk'inyamaswa uryama uvuga uti ejo nsima ukamera gutyo ijambo ry'abavuga ngo akazuyaze ndakuruka uheraho imyaka irangiye ugende uko abandi bagiye abanyarwanda twiriye kuva mu izo nyigisho zitwizeza ibidahari tukamenya nyine wizera ikidahari ariko akibona oya ntakikiza ukizera ukavuga uti njyewe zedi ngiye gukizwa nuzura umwuka wera njye mpanura ndebe ubuhanuzi n'ubwemera se abapfumu urabemera se aha kusetse nyine iyo utemera ubuhanuzi bw'imana nubwo abapfumu nta na kimwe nemera kuko wemera ariko ko hari igihe babivuga bigakoreka aho mbese ngiye sishobora kuvuga ibintu bikaba shobora kuvuga ngo ejo minisitiri ashobora kuvaho runaka ntaveho ya ashobora kuvaho oya avuye wavuga se ko ndi umupfumu none ibindi tuzana n'ibijyanye nta gushidikanya umuntu ashobora kuvuga ati sura ko ufite imvi kandi ukiri umwana umuntu ashobora kuvuga izo navukanye ntabwo ukiri cyari umuntu ashobora kuvuga akavuga ati ejo izo mvi zizaba zitagihari hari umusatsi w'umweru hari umusatsi w'umweru ubona ko w'umukara bikaba byo mfashe urugero pari hazari bitwegereye kandi bikaba byo akaguhanurira ibintu yego wenda hari abahanura ibitari byo babeshya namwe tubagaye abantu bahanura ibintu bitari byo bashaka indonki ni namwe mutuma muzanira akaga abafite insengero kandi bari mu mwuka mwiza nibyo gufunga insengero bizatuma hasigara za nyazo ariko sinshaka zose buvuga ngo bazisenyoye hakaba noneho n'abafite imbaraga mbi bashaka kuguhanurira ibintu nabo mbese sumva munyarwanda ngo uzajye guhanuza kubaza ntabwo ari uguhanura no guhanuza niyo twabyita kubaza mbese ntiyagendaga bakamureberamo bakareba ndumva rwose n'umucuruzi ubizi ntibagendaga bakabikora se ntibabibonaga se kandi simbizi niba bareba oya nyine wikirengagiza ibyuzi uko twa abenshi twavutse byararangiye ubu ntibakibikora se ubu nta bantu bajya gupfumura barahari impamvu utabikora rero ni iyihe ndaje nkuye ku buryo n'umukristo wa danje impamvu ubwirwa n'iki ko ntajya yose gupfumura ubaye ugiyeyo iyo myizerere waba uyifite kandi ntayo ugira ndabizi niba ushobora no kujyayo nta gihe umupfumu aragenda akabwira umuntu ikintu kandi ngo kikaba cya nyacyo none se ntubizi dufate nk'ibihugu tuba duturanye cyumvishe niba ari byo niba atari byo ariko akavugwa hari impamvu uriya perezida w'u Burundi uriho ajya kujyaho ngo ari ahantu yanyuze baramubwira ati umwaka utanga iki gihe uzabura umuyobozi mbese ubu ubona uriya afite leadership ya danje ku buryo yaba umuyobozi uyobora aba reka tunabyihure reka tubyihure hatajyaho umurundi hatajya n'umuntu cyangwa se burya ngo twinjire mu bya politiki twigumira cyangwa se abandi ujya bavuga ngo abantu runaka bagiye kujya ku rugamba ngo banyuze ku mupfumu ngabwa ngabangaba bazatsinda ibiki ntujye ubyumviza si ibintu bimwe kandi uvuze ngo bajyaga kubaza ibyo ni ibikera ntabwo ari ubu ariko bigakunda ibyo niba byarakundaga ntabwo mbizi none reka ngiye buhamye niba baravugaga mu gihe cy'abantu n'ubu ngubu hari abantu bajya gupfumura akavuga ati ngewe ngiye gutangiza bizinesi ngiye kubanza ku mupfumu ambwira uko bimeze
akajyayo akambwira ati business ugiye kuyikora ariko ushobora kuzahomba iyi buyiretse ukoriye cyangwa se je ufite urugendo zagenda mu ndege indege ireke wenda izakora impanuka cyangwa wari kujya mu modoka bireke izakora impanuka ukabireka kandi ko kikagenda igakora impanuka numva hari izo mbaraga mbi hakaba n'izindi mbaraga nziza nazo zimeze nka gutya ushobora kujya gutangiza business ugasenga Imana se kuko Mana mbikore bwati bikore bizagenda pe kagenda ukavuga uti ngiye kujya ahantu mfite uru rugendo se Mana kuko ati nzagendana nawe kandi bigakunda izo mbaraga zose zirakunda kugira ngo zikore neza rero kuri wowe ari nacyo mw'abantu badukurikiranye twenda no gusoza kugira ngo zikore nuko niba ari imbaraga mbi uraziramye icyo zigutegeka ugikore niyo mpamvu umva abantu ngo batanze ibitambo niba utabyumva batanze ibitambo kugira ngo ajye kuri icyo afite ibitambo yatanze ukavuga hari n'abavuga bati kandi si ukubeshya wenda urugero hari umuntu avuga ibyazi hari nk'umugabo basabye ibitambo arabyanga ako igitambo bari bamusabye cyari icy'umwana we arabyanga yagiye anabimbwira ibyo ni imbaraga nziza hari abandi nzi benshi bagiye basaba Imana ikabakora ikintu na miracle zikomeye bakizera Imana ati ngiye gukora iki kintu wenda ndashaka wenda urugero imodoka runaka akagenda mu ruganda rw'imodoka agatanga kadi itariho amafaranga kandi agatsanga bakamugata amafaranga ariho twari imodoka izo zose impamvu bikora ku mbaraga nziza ni ukuba uri kuramya Yesu ukamwizera ukamwubaha ukanamuramyuka nk'uko bikorwa ahandi izo nizo mbaraga ebyiri ziyoboye isi iyo udasenze Imana usenga izindi mbaraga mbi ufite abantu bose ubona bagira ku achievement zikomeye mu isi hose si no muri Afurika zikomeye babaherekejwe ni amahara kubiri umwe aba yarasenze cyane Imana ikamukora imyizezi ibintu ikanabikora undi nawe aba yararamije se kibi cyane akayisaba akayiha ibitambo ikamuzamura se tu urahera yo haka ibyo ngibyo byo kuvuga ngo aba basenze gutya imyuka mibi abandi ngo basenge imyuka myiza umwuka mwiza imyuka bya byose ni umwuka kuko wabyita kose aho imyuka mibi ya emukiye abi myiza byagenze neza ibyo ngibyo byose niba tubwirwa ko Imana ishoboye byose kuki ituma haba iyo myuka yari Imana n'ibigirwa Imana ukwinyuramo ni nayo mpamvu iri nakunze leta y'ubwo ibyo bintu yabiciye byukwirwa bagunganisha abantu imitwe babacanganya ngaho hari ibigirwa mana ngitse n'ibyo ngibyo zibigirwa mana na satani kikirwa mana ngaho muvirize izo nyigisho zageza abantu umva icyo zakugezaho kubera utabizi rero urumva ko ntacyo zakugezaho ariko ubuzima buri très simple buri buroroheje cyane no kugira ngo ubeho ugomba kwiyoroshya ikintu kiriho rero urizera Imana cyangwa wizere Satani Satani afite ibyo ari bugukorera ariko biciriritse biraho binarangira nabi avuga ati zedi kugira ngo ugere kuri icyo urampa mama wawe n'umutanga ejo tubone wa mama zedi wazamutse hose bamamaye nuko bakoze ibyo bintu si bose ako kagere kushyizemo bose nsiko bamwe mubamamaye ibyo nabyo birabareba niba barabikoze okay aho utangiye kwemera abandi mubamamaye bamwe bakurishije imbaraga ze n'amafaranga ye na ubyeme cyangwa ubihakane
niko bimeze hakabaho nabandi hagati aho ari nako ndiye gusanga bakoresha umutima kwizera n'ingufu zawo uzabona abashinwa benshi uje no kubimbwa mbwiraho bituma nkora research ya India danje mara nk'icyumweru abashinwa bundi bavuye kukimba kize kuva ryari burana abantu umushinwa w'umwana afite n'igihumbi mu mufuka aravuga ati I will be a billion nzaba mu billioni na par millionaire akabyigaraguramo bro akagenda gakora ibintu bishoboka hamwe agashya ejo akunguka akagira iki ni wa mutima wo kwizera w'ubugabo mugiye twe twizera urumva baba bafite imitekerereze myiza niko bavutse iyo mitekerereze myiza rero ushaka kwisaba Imana mugiye twebwe ni mwijuru asije kuri pinga reka maze nuko rega ritaba factors kwe kaho zitaba ritaba se niri nuko nta wagiye ngo azatubwire uko rimeze ako reka tutajya mu byo mwije ndaje mbigusobanura gato wemera ko mu Rwanda twigiye kugira umuhanuzi witwa Meshake Meshake naramwumvise yego nubu aracyariho ni umusaza umaze gukura niba nariho nge ndabiza ariho niba ariho turanavugana ngabo yego ziko yigeze guhanura ati hanurira perezida wari uriho kera Habyarimana ibyo ni ukubeshya ibyo ni ukubeshya hanura iki ariko se kuki mu kuki Imana abari hoze ko babyemera wowe ukabyemera ni ukubyemera nawe se kabyemera ati nari ndi muri stade hano ndabihanura Meshake aya arabeshya babeshya aya ariko ibyo ntabwo ari byo cyo ni ukubeshya ntabwo ari byo wabyemera vuga Imana uriye ngo bigenda nge nkumvishe we anabivuga ati narabihanuye biraba kugera no perezida yikanze Habyarimana akamutumira muri biro ye iwe mu rugo na warabyivugira ah ibyo ntabwo nabyemera ibyo ntabwo ari byo ni ukubishya ariko abantu bakeri ibintu bakabeshya bakabitera mu bandi bakabyemera ku buryo ashobora kuba we yarabikereye se akabibeshya cyane rwose kugira agere kuki yamamare abari bahari se ko babyemeza bari comment turimo kureba bagenda bareye ikiganiro cye kiri hano ku Musaya Live hamwe umuntu uvuze ngo bise binantungura ati ndabyibuka hano urupfu rwa Habyarimana abantu barapinze ariko adaciye ameza ngawe biraba aya ntabwo ibyo nabyo ibintu nk'ibyo ngibyo byabaye mba nta ntahari ntabwo nanabyemera ntiwanabihakana oya ntabwo mbyemera ariko bihakana siki ntabwo mbyemera ni ukubishya ntabwo ibyo bintu ari ubwo buhanuzi ni ukubishya Imana niba hari abahanuzi utuma babaye bahari ubwo byaba bigaragaje ko ari inyantege nkeya ubu ni gute twese zitugize abahanuzi katugira ahantu bare niba minisitiri atuma perezida agatuma Imana igatuma ngo bataniye kandi Imana ishobora gabo bose bari anda y'Imana Imana iri hejuru ya byose iyo rero ikoresha abantu ibona ihitamo niba se umuyobozi ashobora guhita kutise mwese tumutaba abasirikare ibanza guhitamo nayo igakoresha training nayo ireba abantu ni fit mu byayo nta mpamvu yo kuyubaha ndetse Imana ihitamo nk'uko nanjye mpitamo ikagira amarangamutima nk'ayo igomba kugushinyuza muri training ukabyemera ikaguhitamo ikakunyuza mu bintu bikagera aho usaba nta kintu urasaba Imana akoze bwiza nyukuri no guteka mutwe ntage aho se nyisaba iki yanyimiki mbese Bibiliya ko ivuga ngo musabe muzahabwa yari yanditswe n'abantu ibyo byose byanditswe n'abantu kugira ngo ubwonko bwacu bube buhore bukunje bikozwe n'abandi n'abamisiyoneri abese man byede ratuma rwose cyane turanakirangiza tutana tutumvikanye abamisiyoneri tutamatinze bari abaje batumwe n'Imana n'ikiboko ni nta kibazo ibyabaye se ugiye byarabaye ariko byatumye tumenya ubutumwa bwiza ubujyanisha inkoni
uko babuze bo bashobora uzani unungi mbunda piste niyo bazana imbunda cyambe nuko ubutumwa bwiza bazanye ariko si bose si bose ni bose samateka turayayobewe si bose cyangwa urayayobewe ndayazi ibyo bakoreye musinga ntubize musinga naho zinsoma kantu kejo bundi utaragahe musinga ngo umukobwa yaramwandikiye ati ngiye ku oya ukugendo wenyine atwese abanyarwanda oya oya gawo mu bya Yesu tangira ubumbe ngo ibyo by'imizi mutangiye ku nuse ni nuse ro mutagatifu ni usu muzimu umba nkubwiye ikinyarwanda cyanyacyo abantu dukumva ahubwo abantu tumenye ikinyarwanda roho mutagatifu si umuzimu nshutiyane niki kinyarwanda umwuka wera nose roho mutaga roho ni iki ni igiswahili kwanza mutagatifu byose ni ibiri twaza ni ariko bisobanuye izina rya Yesu Kristo Yesu ndakwifuriza kuzemera Yesu nta ruhara afite mu buzima bw'abanyarwanda ararufite ntarwo kuko niwe wabare tubayeho bwacu twari turiho Yesu ataraza oya Yesu afite uruhare rukomeye mu buzima bw'umunyarwanda muto mukuru haba akagera njye ndabivuze ntarwo kuko Yesu si yatumariye iki cyenda na kane cyenda na ko si kutuzana biradi cyane nuko nuse genocide yakorewe abatutsi nuse nuko ari yari yabyemeye kandi aba Yesu yari yabyemeye my friend reka udatuma dutambikira ariko ugomba kumenya yuko abanyarwanda twebwe ariko aho twavuye naho wafata umuntu ari uruhare rwacu nta Yesu nta ruhare rufite uko Yesu nta dushobozwa byose na Kristo duhimbaraga izo ni bibiliya zanditswe n'abantu zibitubwira bibiliya yanditswe n'abantu wabisubiramo ntabwo ubufite bw'iki se bw'iki bibiliya yanditswe n'abantu hanyuma batubeshya ko ari imana ndetse niba imana yandika mu mpapuro nanjye nkandika mu zindi bitandiye hehe ubuse we ntiwandika ni ikaramu nese imana ikoresha wino mani mbabare kuba nagutumiye hano ariko abantu muzabona kino kiganiro azagira igihe umusore ahinduke ibi ushobora kuzamaga mu mwati ndashaka ahubwo uzave mu bya Yesu uze mu muco wacu nyarwanda ibi byo kwizera ijuru bivemo ntabwo ribaho ijuru ribaho ntaryo ntaryo kandi turatwaranirwa kugira tuzagire amahoro kandi reka nkubwire zete niba wizera twe twizera Imana ikora yadukoreye tureba tukayisaba ikadukorera kuraje yego nawe rero karibu mu bwami bw'Imana ah ntabwo bwami ntabwo nzaguma mu bwami bw'u Rwanda naho nturiye ubonye yuburi nka rutanga rw'amaboko ubyo wenda ko nari kwemera wewe aravati mwaraho ninye ikega n'isi mwara nanjye ngoga muri uba uri nk'uwo kwa ruta naho suriyo ndiyo uriyo wabo wa ujya kubandwa warabanzwe kandi ntiwabanzwe oya bika bibwire abantu babimenye oya nagiye rwose narabaswe zedi wakoze cyane kutuganiriza reka dushimire abantu bose impamvu tuba tutumiye umugabo nk'uyu tuba tumutumiye twasigaho nimero ze ndazisigaho umuntu nawe zawe kujya mu ntaki nakuganiriza kumvisha kuko uzi icyo bisaba kugira ngo uzakizwe birasaba ko ushobora nawe kubanza kwizera ho gato ukabyemera ati Imana iriho irakora ukabyemera niyo wumva ko nawe no kuryama ukabyuka uri muzima zindi Imana iba yatanze imbaraga nyinshi kugira ngo ubeho mwese abapfa biba byagenze it's a time aya soze ikiganiro reka tubashimiye mwese ariko ubaye wakurikiranye kino kiganiro ufite imbaraga z'Imana ndakwinginze mu bufatanye bwanjye nawe tusengere uno mugabo azemere yizere Kristo aze mu bana b'Imana
ikindi niba hari inyunganizi cyangwa igitekerezo ushaka kuzana, drop your comment, no kuvuga twohereze comment yawe ku kiganiro twashyizeho. Tugishyizeho si ugushaka gupfobya cyangwa guhakana, tugishyizeho kugira ngo hari impamvu kigiyeho, kugira ngo twavuga ku by'ifungwa z'insengero. Yego, zarafunzwe, harimo izafunzwe kubera zitujuje ibyangombwa. Leta Rwanda yemera ibijyanye n'ubukristo, n'uwuzuza ibyangombwa uzajya muri RGB bagufungura urusengero abantu basenge. Ntabwo duhakana, Imana ibaho, irakora, yakuye abanyarwanda kure, ibagejeje kure. Ni na benshi niba bafite ibyo batarabona, ni igihe. Tushimira n'umugabo twari twatumiye, bamwita Z. Ushaka kugireba ibiganiro bye wajya kuri Z Rwanda TV show Rwanda. Yego, reka tubashimiye cyane, tubabwire ngo mugire amahoro n'imigisha bikomoka ku Mana yaremye ijuru n'isi, kuko Imana ni nyinshi. Ariko Imana yaremye ijuru n'isi, itanga amahoro, itanga amafaranga, ariho umugisha, itanga byose. Ibaho umugisha, ibyo mwizeye bibabere uko, kandi ntimuzayobwe muyobejwe n'ibihe, ahubwo mujye mufata igihe musenge, musome Bibiliya, muzamenya byinshi. Kuko iyo ushatse kumenya uramenya. Imana yadushyiriye inzira ebyiri iruhande imbere yacu, iyo uhisemo imbi yo kutamenya ntago ntifosinga ugenda utya, kuko iyo uhisemo inziza yo kumenya igutegera amaboko, ukayisanga ukamenya byinshi, ugahabwa byinshi, ukaryoherwa n'ubuzima yaguhaye, kuko ni impano ikomeye. Murakoze cyane.